Iyumvire nawe ukuntu ikinamico yabaye ku wa kabiri ufite urufitirano, ukuntu umugabo yari agiye gushyingiranwa n'undi mugore, ariko finally bikarangira bipfuye kubera ko uwo mugabo yari afite undi mugore. Ariko se chérie, uyu mutindi w'umupasiteri watwijije ahangaha koko akaba yanakuyeho telefone, ubu ntashaka kutwicira ubukwe koko? Ni ibibazo. Amasaha hafi angahe yose koko tumutegereje kweri? Abapasiteri nk'abo b'ibicucu, harya ubu ngubu ngo ni abakozi b'Imana cyangwa ni ingabo za Satani? Reka gutuka umukozi w'Imana asizwe amavuta, ariko utikururira imivumo rwose. Oya, sibyo. Koko kweri nta n'isoni ufite zo gutukana bene ibyo bitutsi, chérie? Ahubwo ubu ngubu ni uko ari ku munsi wanjye, ubundi ubu yari kugera hano nkanamunigagura tugakizwa na mbuga. Oya sha, wiganzwa n'umujinya. Oya, Urumva? ndababaye rwose. Ukwiye kurangwa no kwihangana kuko uri umwana w'Imana, urumva? Umuntu wavutse ubwa kabiri ntakwiye kurangwa na bene uwo mujinya. Ariko se ubundi ba basore bo mwatumye iwe mu rugo ngo bajye kumureba bo baheze hehe? Igihe bagendeye kuko ubu ngubu ntibaba baje. Ikibazo ni uko bose nta n'umwe urimo no kwitaba telefone byibura ngo atubwire icyatumye bagenda bagaherayo. Aka ni Ko n'abari batashye ubukwe bamwe batangiye kurambirwa bakitahira. Ariko nungutse igitekerezo. Ubu nta wahamagara wa muhanuzi ufite itorero hepfo aha ngaha, akaza akadusezeranya tukitahira, tukarekana n'iyi ndindagizi Kuko y'umupasiteri? Mana ihoraho! Ubwo si wamuhamagara umubwira ngo iki? Gusa ibyo kumubwira nibyo bibuze. Kuko rero Namubwira ko umupasiteri twari dufitanye gahunda yo kudusezeranya dutengushye, ubundi nyine nkamwemerera ibihumbi mirongo ingahe, wakaza akadusezeranya tukigendera. Ahubwo uzi n'ibindi, reka ndebe uwo naka nimero ze za telefone, muhamagara aza birangize. Reka byiburere rwose, wikwirirwa umuhamagara, kuko ngewe umupasiteri utari wo mu itorero ryanjye ntiyansezeranye, ntibishoboka, wikwirushya. Umva kandi icyo nanga cy'abagore. Umva. Ubu se Abagore. turategereza iyi njiji y'umupasiteri kugeza ryari wowe? Turamutegereza kugeza igihe aziye, urumva? Kandi nataza se? Araza, arabuzwa n'ikisekuzo. Ariko se Germaine ko akomeza kumpamagara buri kanya, aranshaka w'iki ko yanyishituye, aranisha umutwe? Ntazi ko n'ibibazo nifitiye ubwabyo bihagije, kandi yaranyishituye akanga kunshyigikira mu bukwe bwanjye. Ntabwo mwitaba rwose, umutwe nataye urahagije. Koko mwitabe, wenda wasanga ashaka kugusaba imbabazi. Urumva neza, ubundi kwiyongera umupasiteri yatwiciye ubukwe se urangira iki kumwita? Kwerekera aho gutukana. Aha nta kuntu namutuka, gusa umushyireho parerere, niyongera kuzana bwa burofa bwe mutuke kuri nyina ngewe. Yumvira. Byumve. Nawe jya ugabanya ibyo bitutsi byawe ngo kuri nyina, wowe uzi uko nyina ari we mama. Namutuka rwose. Gusa nyine wa mugani, reka Germaine mwitabe numva ibyo atesha Mwitabe. ngo aravuga. Kumwitaba ariko. Allo? Ndakumva Dushime we, umva we, wamaze gusezerana n'uwo mutekamutwe w'umujura. Umva, uraje utangiye uzanye ibitutsi. Avuze Ariko iki? uzi ko ibyo ari byo byatumaga unesha umutwe, umpamagara buri munota ubundi? Gutesha umutwe igize ko ibyanyu byagiye ahabona. Ubwo uzi ko uwo mutindi w'umutekamutwe afite umugore wakiriye? Ntukagera umva iyo ngegera kandi iratangiye. Ariko wakigure we kuko ushaka iki ku bukwe bwacu? Ushaka iki cyane? Iyo Banza ndimo kurota. Urasebye wagitekamutwe. Unyumvire. Inoti yawe imenetse n'ishishi disi we, umugore yagukura amata ku munwa nyabuze we. Ngo iki? Ariko Germaine, chérie wanjye, umugore yamufite koko? Ko nawe ukunda Umva. guterereza, ukunda gutesha abantu umutwe koko. Umutekamutwe. Nyumvira nk'ibintu umpamagaye umbwira. Umva muvandi, umugore wa mutekamutwe ngo yitwa Nyamwiza. Uranyumvira amafaranga uhita umukora. Avuye ku murenge mu kanya gashize. Uranyumvira? Ari kumwe n'undi muntu ngo witwa Kagoma uvukana n'icyo kigabo cyawe. Hayi, gusa ubwo waretse kumbeshya koko Germaine, shaka ubukwe bwanjye wabugeze intorezo kenshi. Uwo Kagoma se ni gute yaba avukana n'umugabo wanjye bakanitiranwa? Urumva wowe utarimo no kubeshya ibitabeshyeka? Icyo ni igihuha rwose, gisubiza aho ugikuye. Wa mugore urabeshya ariko. Bitiranwa bya hehe? Ahubwo iyo ngirwa mugabo wawe. Umva rero urageze n'ahantu ibyo bintu ntubyumva, ibyo ntubyumve chérie. Kanumva, akaza Kanumva. kuguteka yitwa yise Kagoma kandi ngo yitwa Sakaba. Iri zina ko atari ubwa mbere mbyumvise? Ariyo mpanga yazanye n'umugore we, urumva neza? Uwo mugabo muri kumwe ngo yitwa Germaine Sakaba. Mana. Amakuru yose bayatanze ku murenge nibereye, yabihagararaho. Hereza iyo telefone. Puh! Si, ko icyo gitoto kirimo kuvuga ibyo bishenzi by'ibinyoma shashari. Hereza. Puh! Urumva ibigambo kirimo kwiyahuza. Igicucu gusa. Ese ubwo umukopiye iki izo nkuru zawe zose atazimbwiye ngo umenye ibyo ari byo? Niko. Ibyo bintu murumuna wanjye avuze ni ibiki? Ese kutasubiza ukajunjama gusa, eh? Kutavugara? Nta, njyewe nta mwanya wo kuvuga kuri ayo mateshwa mfite. Arewe. Ahubwo njye reka nigire mu bwiherero, ndekane niyo nshinzi ngo ni Germaine ihora ishaka kwitambika ubukwe bwacu, urumva? Ugiye se? Reka mbe ngiye. None se telefone yanjye ko uyijyanye? Yinsigire yewe, wiyijyana chérie, yinsigire. Reka nihagarike, ndaje yewe, nyigusubize. Guma mu modoka, ndaje yewe. Ariko si ubwo uyu mugabo nta kintu anyinzira? Ibintu by'amazina ya sakabaka. Germaine avuze ikibazo, telefone yanjye arayijyanye. Ko Germaine ambwiye iby'uwo mugore we n'impanga ye nkaba narasuherewe, hagakanura amaso ibyuya bikamurenga, buriya ni amahoro? Mana yanjye Nyagasani we, iki gikombe ukindenze rwose. Mana we, ubukwe bwanjye ntiwemere ko bupfa. Mana, ndakwinginze. Noneho iki gisebo nagikwizeye, Nyagasani we. Uriya se ahubwo kuko mbwiye ko agiye kwihagarika, nkande barenze aho toilette ziba, buriya agiye kwihagarika he? Yaba agiye kwihengeka mu bihuru se asize ubwiherero we? Ariko ndagowe we. Ese wa mushoferi we yagiye hehe ngo mukurikirane amenye yagiye koko? Abakobwa bamerekeje nabo ndabona bibereye mu kwifotoza ku mufotogarafe niyishyuriye, nk'aho aribo bakoze ubukwe. Ndagowe we. Ubu se mukurikirane iki gikanzu gikurura hasira? Mwana Nyagasani, uko ngowe. Moto mu isura nta kibazo. Ngaho rero izi moto zizizera rimwe zo zizanye bande? Kuriya se yaba ari pasiteri uje kuri motora? Ndabona atari we. Ko baje bansatira se mugahekamye? Cyangwa ni ba bantu Germaine amaze kumbwira? Nyagasani, ndagowe. Ko bafite umujinya, ndabahungira. Mana we, Ari kunyitirira ngo kore Ndabona ari imodoka nawe, ariko harimo igikobwa cyiyambarishije amakanzu y'ubukwe gishaka kunyibira umugabo. Niko wakigegeraho kireba nk'inyungu. Ninde waguhaye umugabo wanjye? Vuga se nyine, ntaragundagura mu mupira w'umweru. Ariko se murangiza iki mwabana mwe? Ariko se murakuru? Sohoka, sohoka, sohoka! Izi ni mu ndeka, ariko nimureke kugeza aho mugore waretse kugeza. Sohokamo, uratubwira ahantu ari. Nasohoka rwose. Nyamwiza, tubwira ahantu ari, aho musakaka, tubwira ahantu ari, tubwira ahantu. Kugira ngo agende yiyitirira ngo njye nasezeranye, ntabwo nabyemera. Sakabaka ko mwari mwirirwanye haramuziye ari hehe ko nzikana nabuze pasiteri kubashyingira kugira ngo ngaragaze ukuri, maze nanjye nkaba ntamubona? Umushyize, umushyize. Nawe tuzi, tubwire uwo dusanganye Sakabaka. Amagambo ni ukuri, sinzi ahari. Umuzi aho uri. Gusa icyo nzi cyo ni uko amanukiye hariya. Amanukiye? Ambwiye ngo agiye kwihagarika, nuko Imana ntabwo njye namuhize. Gusa ubanza nyine yamenye ibigiye kumubaho akirukanka, kuko rwose Germaine mumubaze ngo yari amaze kumpamagara turi kumwe, arambwira ngo umugore we n'umusore bavukana bagize inama, nibwo yahise ambeshya ngo agiye kwihagarika. Rwose anyuze hariya, kandi ngo rwose igihe yagendeye aba yagarutse. Uramurigishije. Ubanza ahubwo ahise atoroka. Atoroka? Kwimana ntabwo Atoroka? mbizi. Dore anyuze munsi ya kariya gahuru, kariya yambwira ngo agiye kwihagarika. Umutekano wamaze kumenya ntawe ari bukikire, kuko no ku mipaka hose rwose twagezeyo, byasakaye, urumva baramwiteguye. Ubu koko ni Ibishya bankoreye kuko mana yanjye. N'ubu yari azi ko afite umugore yambeshyeraga ikigo ngiye kumbera umugabo. Kuki koko yashatse kumpemukira?